utigisha abantu buri munsi ese gite umugende ubwira abandi ngo nibaze kwigisha kandi uri umupasitori wakwigishe kuva n'akazi ngo gaza niyinga jewe ko nza nkoropa buri munsi iyo baye ngo mwaje gukoropa buri munsi nkahanagura intebe kicaza abantu kubera iki uzanye iyo ngoma nta mukristo wo gukurikira nta worohana kumva bo kwa mabirwa bavuga ngo barakonje bukamabwira tashe pe mubaje abantu bakurose azobabwira none gasasa ubuyumbe bw'ubu azogenda afata iryo kare azotokombera azamasha tokombera kavuye hariya hari abantu bigenderamwe ari abayanke akamafa kwijugunyira hejuru agatangira agasimbuka ntanezerewe avuye hanze no umusenzi yamwe urugwagwa cyangwa izindi nzoga agiye nawe hari kuri podium kuri rutari arasimbutsa arasaze ahindutse ibindi bintu tutazi twatureba abo nabo turabashinzwe hari bamwe tugarurira mu nzira bahabaje kwa ngo aje ijya hejuru tukabasubiza inyuma wareba nka 60% baba ari vide kakantu kaba karimo kakantu kwenda kuvuga ngo karimo umwuka oye nukuri aba ari umubiri gusa wenda 40% aba ari umwuka si bose ariko abandi bataraga kandi uzonarebe niyo bavuye kurya babaye kurya bahwereye bapfuye urabona nyine umuntu yagiye yagaruka yicara hasi mubisi mutaraga ngabazo bivuge turebe bazabyereka nta masengesho ndibakicirega abantu baraho ndibirega ibyaha byarabishe naho ngaho numara uvuga ngo ngugiye gusira imbara kuri utari umunyabyaha kandi ntimutwitiranye n'abaportokole oya turabyanze twega turabashe maso basengeye ntimutwitiranye n'abaportokole nababwiye uko ari abaportokole iyi portokole nizisanzwe no mu kabare zigira portokole zibamo bagira abayobozi babo ariko twega turi abantu babashemasi abapasiteri batumariye akazi nibareke baturekera akazi kacu n'abakristo bacu kandi nonoga kubera kuko twega batumaza agaciro nta n'umukristo udufiteho confiance bazi ngo icyizere cya ubukiriro bwawe gusa ni kwa bishop ni kwa pasiteri imuhira urashaka kuva amakuru meza urashaka kureba ibiganiro byiza kana Imuhira Studio. Okay, turabasuje mwese abakurikira ikiganiro ca Imuhira Studio. Dukomeze tubagezaho mwese. Mu byukuri turabashimiye ku nkunga yanyu duhora tubona kudukurikira ndetse no kudushigikira. Aho muri hose amahoro Imana akomeza ganze mu byanyu no mu banyu. Nkuko mubibona ugiye kubasangiza ikiganiro ni Jack Mwambutsa umunyamakuru wanyu. Munyereke message zanyu zo kunyakira ku Imuhira Studio. Muzamugize neza kandi muzamudushikikiye. Rero turi kumwe n'umutumirwa wacu hano muramubona n'umusaza wacu benshi baramuzi bamuzi nk'umudiakoni cyangwa se umushemasi nko bamwe bavyita. Ariko abatamuzi reka tubanze tumusabe abanze yibwire abadukurikiye ku mazina ndetse n'ibindi biri ngombwa ko yobwira abandi mu bijyanye no kubibwirana. Urakoze umunyamakuru wa Imuhira Studio kuba mwaje kudutemberera no kuturamutsa turabashimiye cyane. Ku mazina nitwa Mwambutsa Ezekias, iwacu ni mu Karingi mu Minembwe, ubu turi hano aho dusuhukiye mu gihugu cy'u Burundi. Ndi mwene Mwambutsa wa Segahuro rugirira rwa Muhasha ariho ruhimbura rwa Sebikabu Akadita. murakoze cyane kutwibwira, ngira ngo hari abamumenye wenda n'abatamumenye bazakomeza umenye gahoro. Ikindi tumuhamagaye cyangwa se twamutumiye nk'umutume wacu uyu munsi kugira ngo abashe kutubwira. Murabona ko ari umusaza, kuba dukurikiye muramureba, ni umusaza mu by'ukuri ukuze ufite imyaka myinshi.
ariko kugeza ubu ngubu aracyari umudiyakoni, aracyari umushemasi kuko bamwe babyita. Rero tugiye kuganira nawe kugira ngo agere magingo aya ngaya. Yatangiye kera, araza kutubwira igihe yatangiriye, ariko reka tumubaze kuva akiri umwana mutoya yakuze gute, yakuze atekereza iki, yasanze ababyeyi bari bakijijwe, kugira ngo tuze kuganisha kugeza kuri uyu munota w'uyu munsi akidufasha. Bamwe barigiye batekereza ko abasize abantu na gutya batukuciza abantu, aracicaza abantu kumureba, araza kubitubwira wenyine. Rero reka tumubaze ukuntu yakuze, mwambutsa se ninde, reka tubashe kumuha umwanya ngo abashe kutubwira yakuze gute, kugira ngo tuze gukomeza n'izindi za gahunda cyangwa se. Ayo makuru ni maremare cyane, ariko turayavuga uko tuyumva kandi biragenda bituha n'ibiganiro tugenda dukorana. Mu by'ukuri reka mbanza nkosora akantu gatoya. Umushemasi n'ubudiyakoni ni ibintu bidahuye, nabyo turaza kubivuga nyuma, ariko ibyo ntibihuye. Rero warumbajije ese mwagiye mu ikanisa mute, nawe warakijwe nk'abandi, barakwatuza, urakura, barakubatiza, uri umuntu mukuru? Oya, twebwe twagiye dusanga ababyeyi bacu bakijijwe kera, natwe twama dukurira mu ikanisa. Si ibyo nyine ko igihe cyageze kigera ugasanga abantu bakiri bato tukiri abasore, ugasanga rimwe na rimwe turagenda nyine tunebwa, ariko tuzi Imana kandi tuyikorera. Ariko igihe cyarageze nyine tubaba abashemasi turababa, baratwizera, baduhuza uwo murimo, turawukora, n'ubu ngubu turacawukora. Rero nkaho nashobora kubabwira, buriya jewe hari ibintu nza mbona bikanyobera iyo batubwiye ngo umushemasi, umudiyakoni, umupasitori, ni ibintu bigenda bitana. Mwarimu kera yarakiyaba, ariko ba mwarimu ubu ntabakiyaba cyane. Ariko umudiyakoni ni umuntu uri munsi ya pasitori, ni umuntu ukora imirimo isa n'iy'igipasitori. Umushemasi nawe ni umuntu uri hasi. Burya rero ni ukudasobanukirwa neza, ariko abashemasi burya ni wowe nyiri kanisa, ni wowe nyiri bantu, kuko ibintu byose bikorwa hari bakora ko babizi. Sinzi nimba ushobora. Reka wenda tukubaze udutandukanyirize protocol. Hari benshi batabizi, umushemasi ndetse n'umudiyakoni ni ibintu bitatu abantu bitiranya, ariko bafite inshingano zitandukanye. Reka tugire kugira ngo basi kudusobanurira ibyo bintu bitatu aho bitandukanye. Reka tubanze ku murimo wo hasi wa protocol. Protocol ni ikintu abageni baza bagira protocol, ndagira ngo niko bimeze. Aho aba mu kabare bakagira protocol, ba perezida bakagira protocol, ba minisitiri bakagira protocol, abantu bose bagira protocol. No mu ikanisa haba protocol, n'abantu bo kuyobora abantu gusa, ariko icyo kintu si kariyere yabo, ntabwo ari ikinyamwuga, si abanyamwuga wabyo. Bariya ni abantu nyine bakora gusa kugira ngo bayobore abantu, aho bita protocol, kuko ntibabisengeweho. Ariko ubushemasi nuko ikanisa ryicara hasi rikakwizera, rikavuga ngo uvuye mu ntambwe y'ubukristo nk'abandi bose, tuguhaye umurimo w'ubushemasi. Bwa bushemasi bwawe bugakora, ukabukoresha. Burimo n'izo nshingano izo ngizo uvuze zo kwicaza abantu. Ubundi daire ntabwo umuntu akwiriye kwama yaduka ngo aramahaguruka ngo agende ngo aje kwicaza abantu. Tuzi metodology y'abantu kubimeze. Ijambo rya mbere, hari igihe ushobora guhura n'umuntu wamwicaza akagutuka. Twebwe izo kaduhura nazo, akagutuka ngo mwicaje nabi, cyangwa uramubwiye ngo wamubwira ati gira kuri ya ntebe itangira yo hirya, ari undi agenda akurikira akanga, akaba yamaza akama yicara ku ntebe itangira agafunga inzira kugira ngo waba azotambuke. Abo ngabo ukwiriye kumenya ukuntu uvugana nabo, ubajera gestion yabo uri kuwiza. Ariko iyo wanyuzaga iturumbuka gute, niba abandi uzona barakara, ugasanga basaze, ngo abakristo babatutse, ibiki n'ibiki yababwiye nabi, umuntu akamamara iminsi ngahe amerewe nabi, kuko ntabwo yabitoje, ntabwo abizi. Ni ibintu by'inzaduka gusa, byanyipfa kumugwira gusa, nka protocol nk'izindi zose tubona hano hanze. Naho hari itandukanyirizo. Ariko umushemasi
barabigusengera bakanaguhugura ukabihugurirwa ukiga kubana n'abantu ukiga kuvugana n'abantu. Ubundi umushemasi ni umuntu nyine uri aho niwe byose. Ntabwo wenda turaza kuhagera, wenda niba muza kuhabaza sinzi, ntabwo umukristo akwiriye kwama ava ku mushemasi ngo yamagurukira kuri pasiteri. Kibibaho ibyo ngibyo, ni hano twabibonye. Ariko ubundi bari bakwiriye kubanza kugarukira ku nzego z'ubushemasi. Yego. Hari icyo ubudiyakoni nabwo? Ubudiyakoni akora imirimo nk'iy'igipasitori. Imirimo y'igipasitori ni ukuvuga ngo gutanga ameza, gukora inama, ziriya nama z'abapasitori abadiyakoni bazibamo, bagapanga nyine porogaramu z'amakanisa, barabwiriza mu makanisa ukuntu nimba hari ahantu bagiye gukora indi mirimo yose, activite zindi z'ikanisa zo ku rwego rwa gipasitori n'abadiyakoni. Urumva ni abantu bakorabora cyane. Naho twegaga turi hasi yabo, turi kure, turi no hasi. Nubwo natwe nyine tuba dufite kariyeri y'abakristo hano hasi kandi n'abariyo bareba, ariko inshingano ziratandukanye. Niyo mpamvu ugenda ubona ibintu byaraducanze. Twebwe nk'abashemasi batumaze imbaraga. Nta mbaraga tukigira, abantu barazitumaze, kandi nzavuga ngo twazimazwe n'abapasitori. Abapasitori no batumaze imbaraga. Kubera kuko ubundi umukristo ntiyokagize ikibazo ngo yamagurukira kwa pasiteri. Abakorari wenda ntuze mikrofone ni ugupfa bakaja kwa pasiteri. Ngo akantu kahari bitse mu ikanisa gakeneye reparation yihuta ngo kwa pasiteri. Umukristo yagira ikibazo ngo aje kwa pasiteri. Umuntu yagira gute ngo aje kwa pasiteri. Ese twega abashemasi akazi kacu nakahe ko mwatumariye akazi? Kandi mu by'ukuri ibintu ni ubuseri, kuko ikanisa ryataye akanovera kubera ko abantu batamenye inshingano z'abano bashemasi. Akwiriye kuva iwanje kamujana ku mudiyakoni, akaja kumukanseringa nimba hari ibibazo yagize, akaja kumukanseringa akamwigisha, akamubwira gute byamunanira akabona kujana kwa pastori, ariko yatangiriye iwacu. Ariko ikibazo kiri ubu ngubu urabona kuko twagize n'izindi nzego tutamanye kera hari habarevera pasiteri. Ubu ngubu hariho ba bishopu, ubu ngubu hariho ba apotre, ubu hariho ba profeti, izindi nzego twagiye tubona muri kino gihe. Kandi abo ngabo ni kuvuga ngo bari hejuru cyane, ba musenyeri. Umuntu akabazo gato ka mikrofone mugiye kubaza musenyeri. Reka tubanze dusubire inyuma ho gatoya, wenda twari dusa nkaho twihuseho bukeya. Reka dusubire inyuma tugaruke kandi muri Kongo, tukiri muri Kongo, ukuntu waje rero kumva umuhamagaro. Ni umuhamagaro wumvise wakujemo kugira ngo ubashe gukora Imana muri ubwo buryo, cyangwa se waratoranije mu bandi? Pastor arakubona ko wenda uri umusore ufite imbaraga ukucaza abantu, cyangwa se ufite igihagararo. Hari igihe benshi babikora gutyo, uko ari umusore ufite igihagararo ashobora wenda kucaza abantu bigakunda, ko abantu bakera hari basiraza bahabaga bagatora ba protocol bafite imbaraga mu buryo kugira ngo babashe kubicaza kandi base n'abatinya. Wowe byaje gute ibyo bintu? Kuko mu by'ukuri ndabona ari umuhamagaro kugira ngo ugeze maginga anga kwira umudiyakoni. Ibyo ngibyo byaje kera, ni ibintu niyumvishijemo nk'umuhamagaro kandi ndabikunda. Kunda ubushemasi birenze urugero. Kuva muri 82 ni nkabo kabisa numvishije nakiriye agakiza cyane. Cyo gihe bamporopoza nk'umushemasi bijamo turahaba. Cyo gihe hari mu mwaka wa 82, urumva ni kera cyane, benshi mu bari mutaravuka. Baradusengera, turahukora igihe kirekire, turahava aho twabaga tuja ahantu iwacu Imirimba. Tugeze Imirimba niho nakoreye cyane uwo murimo. Ni ukuvuga ngo uwo murimo wacu, akazi kacu, abashitsi baje, haza abashitsi, iriya twagiraga abashitsi b'abayumbi, kamaza abantu nka 30 20 bagataha ku ikanisa. Abo bantu ukwiye kumenya ko boza, ni wowe uboza, bitari byo kuvuga ngo uratega ku bandi bantu. Ni wewe, nimba wenyine uvoma amazi, nimba abandi bagufasha sawa, niba atagufasha ibyo birabareba. Wewe gusa urakora akazi ushinzwe. Tukagenda tukuhagira ba bantu, bamara kubuhagira ubwo kera kuratekesha ibiryo. Niwe umenya aho imboga zabo ziva, niwe umenya aho imitsima iva, niwe umenya aho amata ava,
niwe umenya icyayi kiva, abanywi b'ikawa niwe ubimenya. Ibyo bintu byose kuko twaranabyicaranaga mu mazu tukagira nyine ibintu by'ikanisa byacu by'abashemasi twari tubitunze, ariko mukavuga muti hariya twaragenda mu kiraro cya runaka araza kuduhereza amata akabido, uriya nawe araduheza ayandi, aya yose ukayazana akaba ari umenya Yesu yabo no kubuhagira no kumenya ukuntu baja mu ikanisa, warangiza abo bantu bose ukabaryamisha. Ni twebwe twari dushinzwe ako kazi kanjamo numva ndagakunze, kandi kama kanjamo no mu bwonko no mu mutwe kabisa. Cyo nari nkiri mutoya ndagakora kugeza amagingo ye. Nari narashatse ariko twari tarabyara. Abana bose bakuze nyine ndi umushemasi, none nabo n'abagore n'abagabo bafite ababo bana, urumva. Ni ukuvuga kuko ibyo byose twabikoze gutyo ari umuhamagaro turimo, kuko iyo utaza kumuhamagara biba byaratunaniye. Ubu nshobora guhagarara mu giterane kikarangira mpagaze mbaye ndeba suivi y'igiterane uko kimeze. Icongeho cya kabiri hariya rero tugira ibintu byinshi cyane tuba ducunze sekirite ku rwego rwo hejuru y'abantu n'ibintu. Hari igihe wenda muzamugira amateraniro umusazi ukabona araje ari rukwansi yaciye mu bantu yisutse mu materaniro, kugira rero ngo murengere ubusugire bw'ishengero n'amateraniro, twe tugira ukuntu tumufata tukamubembereza tukamusohokana cyangwa tukamujana aho akwiriye kuja, nuko tukamugezayo mu buryo bwiza bw'isuku bidateye hejuru cyangwa ngo bibuze amateraniro umudendezo. Ibyo byose nibyo tuba dukora. Rero bano bantu bitwa ngo ni ba protocole, ibyo ntibabizi. Ibo bazi ngo kuba protocole, ngo kuba umushemasi na protocole ngo ni ibyo byo kwicaza abantu gutya gusa aya maraka amagenda. Aho niho bitandukaniye. Yego. Murakoze cyane. Muraje muva ruguru rero muje no mu mahanga. Mushitse mu mahanga mwakomeje akazi kanyu nko bisanzwe. Mwaje mu Burundi, mwese mushitira mu Burundi cyangwa hari ibindi bihugu mwamanje kujamo mbere yo muza mu twaciye mu bihugu byinshi bitandukanye. Twaciye mu Rwanda, twagumye gukora ako kazi, usibye ko nagafatikanya n'akandi ka leta nari mfite, ariko bikaboneka bukeya kuko sinakoreraga mu rugo. Ariko mu gihe nazaga narakoraga, twarakoraga n'abapasitori kwicaza abantu, rero bakanaduheza n'imyanya tukanayobora mu makanisa tukagira gute. Kuva rero ico gihe tuje tugeze hano mu Burundi, iho byarakomeje cyane kuko twarahageze dutangiza, sanga abandi bantu bagitangiza itorero rishasha, nanje ndiyaderamo turarikorana, Burundi umushemasi dukora nyine imirimo kabisa ya gishemasi nyine yose. Kandi urumvikana se rikirisha, mwakira abantu benshi, mwakira abashitsi benshi, turabikora nyine kuko byari bikwiye gukorwa, turi kumwe n'abayobozi nyine batuyoboraga ico gihe. Nuko kugeza n'ubu turacahe dukora uwo murimo kandi turawukunze, kugezaho barusha baratwizera, baratubwira bati noneho igihe kirageze turabakura ku bushemasi tubagira abapasitori. Turabyanga, turababwira ngo kariyeri yacu, umuhamagaro wacu tugira n'uyu nguyu. Usibye ko abantu benshi bumva ko iyo umuntu amaze kugira imyaka yo hejuru cyangwa amaze igihe cyinshi muri iyi kariyeri wakwiriye kuba pasitori, kandi nawe akama yemera akabijamo. Nicyo cyagihuza ubona umuntu akora ikintu kikamunanira, ni ukubera kuko yagiye mu bintu bitari umuhamagaro. Ni umukristo ariko umuhamagaro wiwe wapi yarawutaye. Nimba nje wo ngo wari wo mfite nabo twaganiriye ico gihe niko nababwiye, uyunza numva ari umuhamagaro wanje, bitabujije ko tokora indi mirimo y'ikanisa, mwombwira nk'ibi byo kuyobora kugira gute amakirite yari yose na dimanche cyangwa n'ayandi mibyizi, nta kibazo iyo twoyikorana. Ariko umurimo wanje undimo n'uyu kandi muwundekere, kandi baranyumva nabo barandeka. Yego. Murakoze cyane. Wenda birumvikana ko umuntu wese akurebye n'abakubonye ukora protocole, uri umugabo umaze kuba mukuru, uri umusaza mukuru, benshi batekereza ko mu by'ukuri utagombye kubukora ku kazi. Kandi wabivuze neza, uravuga ngo hari benshi bagusabye kuba pasiteri urabyanga.
ariko imyaka ufite mu by'ukuri benshi batekereza ko bitokunda. None wowe kuva ico gihe cyose wakoraga ako kazi ukiri mutoya, imirimba urazi no mu mahanga, niki kiza kigufasha mu by'ukuri kugira ngo ako kazi ukagumane kandi uvuga kuza kugeza n'aya masaha ugi Portugal? Ndakanezerewe cyane, nza nkanezerererwa, kandi iyo ngeze, hari umuririmbyi umwigeze kuvuga, aravuga ngo iyo ageze ku murimo yahawe wazawukora nezerewe. Ndagira ngo ibyo ngibyo niko bimeze, iyo ageze ku murimo yahawe awukora nezerewe. Donc nje ijambo rya mbere ndagakunda kandi ngakora kanezerewe, kandi nza numva ntacyo kambuza. Nanje izo mbogamizi nza mpura nazo, bakambwira bati umwana kawe ni gute wirirwa uhagaze wicare, ugaterura intebe ukaja koza intebe ukagira gute, nukubera iki? Ico kintu baza bakimbaza kabisa benshi, kambura ni umuhamagaro wanje, wowe ufite uwawe. Ahubwo ikibazo gusa mwebwe mugira nuko wewe kariyere yawe utayigira nkuko nkiyanje. Urugero, nimbura umupasitori utigisha abantu buri munsi, ese gite mugende ubwira abandi ngo nibaze kwigisha kandi uri umupasitori, wakwigishe kuva n'akazi ngo gaza niyinga. Njewe ko nza nkoropa buri munsi, iyo baye ngo mwaje gukoropa buri munsi nkahanagura intebe kicaza abantu, kubera iki? Nza mbibabaza, ariko nsimbone igisubizo. Igisubizo z'abantu ntabwo ariko se ni gute ubwira undi mwana cyangwa se umukristo ngo no wigisha? Wowe akazi kawe naka, inshingano zawe ntubona ko hawo zita. Yego. Mu by'ukuri abadukurikirana ko barabyumva bino bintu, ukuntu bifite imvune kugira ngo ukure mu by'ukuri uri umudiyakoni kugeza ushaje ugikora akazi kawe, ndetse benshi bakanamwinga ati nyabuna urakuze urashingiye. Bino bintu ni ibihe bintu biguha imbaraga? Rero mu by'ukuri murabyumvise, ariko uyu musaza mu by'ukuri benshi baramuza, abantu batuye Bujumbura, niko kazi kiwe yakoze kuva kera, ariko mu by'ukuri benshi babyibazaho cyane. Ariko amakuru dufite kuva mbere tukumenya, batubwiye ko n'umubimbi wabwigeze kuva ruguru, batubwiye ko n'umubimbi wabwigeze, ndetse wabaye muri ba bandi ba moto. Mu by'ukuri sinzi ibyo bintu niba bitubwiraho, ndetse bamwe batubwira ko abantu b'abayumbi ba kera bakoraga ibitangaza bikomeye cyane. Rero uraza kudufatira ikiyumbe cya mbere n'ikiyumbe cy'ubu ngubu, kuko byose ubirimo, wabaye mu kiyumbe cya mbere n'ikiyumbe urakibona, ubona ko gikora. Rero uratubwira mu by'ukuri itandukaniro ry'ibyo bintu bibiri. Ikiyumbe cya mbere wenda turaza kugira no makariyeri y'igipasitori n'ibindi turagenda tubivugaho. Uravuze ngo ikiyumbe cya kera n'ikiyumbe cy'ubu, mu by'ukuri ntawe umenya uko abivuga. Ibintu byose bijana n'iterambere, reka mbivuge gutyo. Ijambo rya mbere, twebwe twaririmbishaga ipendo n'ingoma kandi tukanezerwa bimwe bitarabaho. Iyo umuntu yavuzaga umukunga ingoma, undi akavuza amapendo, mwaririmbishaga abantu 3,000, 4,000, 5 ku musozi, abantu bakanezerwa. Ariko ubu ngubu kubera iterambere, uzanye iyo ngoma nta mukristo wo gukurikira, ntaworohana kumva. Bo kwamabirwa bavuga ngo barakonje, bukamabwira kabisa bakonje, kubera kuko batabonye sente. Rero wasanga ibyo bintu biratandukanye. Ariko nk'ubuyumbe bwa kera, sinzi nimba wenda ari Imana yanavugaga cyane. Nje ndavuga ko Imana ariho yavugaga cyane kurusha ubu ngubu. Taho bihuriye. Nta bantu bonezerwa ngo Imana batahita avuze. Ibyo mbibonye ubu nyine ahangaha. Hano muri mu kinyejana cyane iki cy'ubu ngubu, abandi mwaranezerwaga, Imana ikavuga ikabaheza n'amaherekezo, umurongo avuga ati Imana ibabwiye uko murakora, uko muragenda uko dore ibintu bigiye kuza imbere bimeze gutya na gutya na gutya, muzogenze gutya na gutya kugira ngo ibyo bintu mu bisengere bishire. Ibyo byarabaye. Abana b'abakobwa bato impinja b'imyaka 14, 15, 16, akagenda mu ziko iri iwacu twacanaga ibiti byitwa imikarati. Imikarati ni igiti kigira amakara akomeye nk'uko ikaratusi. Ikaratusi iroroshe kuko ni bois de forêt, ni biriya biti byo mu mafore iriya muri Equatorial.
ino ntabihaba. Uwo mukarati iyo ikara rifashwe ryawe rishobora guhambira kumara umunsi bikirimo umuriro utazima, kandi iyo ryafashe umuriro iza ryama ritukura ryose, umwana akagenda agasesa muzigo agafata ririya kara rinini ry'intuza ry'umukarati akarifata akaripfunyika akaryandikisha amandiko tubona gutya tureba live apana ibintu by'amakuru, akandikisha amandiko reka rikamuzimira mu ntoki ntashe pe. Mubajije abantu bakuru bose azobabwira noneho gasasa ubuyumbe bw'ubu azogenda afata iryo kara azotokombera azamasha tokombera. Ibyo ngibyo ni ibintu twabonye. Azopime abango abayumbe bari ubu ngubu, azopime afata iryo kara ry'inkaratusi ryahangaha mu mbabura amaze tuzorebe ukuntu bizogenda. Ibyo ni ibintu twabonye, niho ubuyumbe butandukanye kuko Imana yari ifite imbaraga zikomeye cyane. Ubu ngubu n'imbaga yaritonze ikagira izindi imbaraga ntoya, naje nawe nizo ntazi mwobibaza abayumbe bari none, ariko nuko niko byahoraga kuko ubu nyine ikiyumbe cy'ubu cifokalije ku kintu kimwe, uburozi bushamburiye. Nico kiyumbe cyane ureba ahantu cifokalije bariko barashamburiya kuko baragira, ariko ivyo ni ibintu primaire byo hasi cyane bito cyane pe paraporo nuko Imana yabwiraga abantu, nuko Imana yoriyantaga abantu, n'ukuntu twakoreraga Imana itubi. N'ubu nyine ubona tofauti ikomeye cyane, hari itandukaniro rikomeye cyane. Tuba tureba mwebwe nk'iyo mugera kuri podium cyane cyane nkatwe abashemasi turabakurikirana cyane kuko nabyo dushinzwemo ni ukubakurikirana kugira ngo turebe abantu badateza akavuyo. Hariya hari abantu bigenderamo ari abayanke akamapfa kwijugunyira hejuru agatangira agasimbuka ntanezerewe, avuye hanze ni umusinzi yanyweye urugwagwa cyangwa izindi nzoga, agiye nawe hariya kuri podium kuri rutari arasimbutse arasaze ahindutse ibindi bintu tutazi. Tuba tureba abo nabo turabashinzwe. Hari bamwe tuba tugarurira mu nzira bahabaje kwa ngo baje ijya hejuru tukabasubiza inyuma kwanga kuko baje kwica umutekano yasinze abaye ibyatsi byo bakabikora. Aho rero wareba nka kurya muzamugira bijananye n'igihe, simba yambihakana, bijananye n'igihe gisirimba n'ibindi, bijananye n'igihe turimo. Ariko uyirebye muri rusange wareba nka 60% baba ari vide takantu kaba karimo, kakantu ko wenda kuvuga ngo karimo umwuka oye nukuri aba ari umubiri gusa. Wenda 40% aba ari umwuka, si bose ariko abandi bataraga. Kandi uzonarebe niyo bavuye kurya babaye kurya bahwereye bapfuye, urabona nyine umuntu yagiye yagaruka yicara hasi mubisi mutaraga urano wa muntu urabaye kwa kundi barikubaje bikatuyoberaga. N'ubu turayoboza turatangaye. Twarebaga abayumbe bikigena abayumbe bakera n'ukuri bikadutangaza. Jewe ku giti canje nza ntangara gutyo. Yego. None abayumbe bakera niki cyabafasha kugira ngo basenge cyane wenda babone izo mbaraga z'Imana bo badafite? Kwaru kujya matayo cyane bagasenga, kwaru gukiranuka cyane se abo nyine badakora niki cyabafashaga cyane kugira ngo abantu musenge Imana ibumve mugimba zindi mbaraga? Twagiraga amatayo, twasengeraga mu mashamba, tugasengera mu mazi, tugasengera mu mara, tugasengera mu bisambu, ukamara iminsi 3 ubiyo ngiyo utarya utangwa n'amazi yewe. Imana ikaheza abantu imbaraga kabaye inkomezi. Naho ubu ngubuga ubu ni ukuja mu masengesho tukageza aho murete tukamwica icamata tukamera neza, kurabona ko bihura n'ibyo ngibyo. Ico gihe Imana ikavuga kandi Imana ukayibona ikakwambika izindi imbaraga. Twigeze kubona abantu baguruka, wawice mu rusengero urabona kurya bagira amasharpante yo hejuru, umuntu akama yiterura gutyo ukamona arazamutse akama yicara ku mutambiko wo hejuru burya wa sharpante akamazamuka gutyo akamashinguka gutyo akazamuka akagenda akahicara umwanya agasura kandi akamamanuka gutya akaza kwicara yari yicaye. Nta busikira umuntu, nta muntu ahutaje, nta muntu akomerekeje,
ntagire gute akamusura kandi akaza kwicara kandi wageze ureba habe no kuja gusenga gutya abantu bakicinjira mu ikanisa wareba imbaraga z'Imana ziri mu ikanisa ziri mu bayumbe cyangwa iki ko zitinya no kubegera twagiraga inzu zitwa mahombi mbere y'uko yinjiramo waza kuja kwirega ukagira indaraza tukirega tukimaraho ibyaha byose kubera kuko nta winjiragamo wageze utinya ukagira ubwoba kuko ugatinya kwamutinya kwinjiramo kubera iki kubera ko wageze ubona imbaraga z'Imana zirimo yego ikiyumbe c'ubu ngubu rero ukabona ni iyihe imbogamizi bagira kugira ngo basenge bagire izo mbaraga wenda abakera bagiraga kuko uko kumvwa n'Imana Imana ikabumva ikabakoresha ubu nyine uwo ubona nkari nk'iki wenda gituma batabigeraho ibyo bintu baza birega n'abanyabyaha basenga bafite ibyaha bafite ibintu byinshi aho ngaho ngo mwere kera kugira ngo uje guse warabanza ukirega ukimara ibyaha byawe kandi ibyaha ari byo byose kandi ukabivuga mu izina habaga abo kubiregesha twari dufite abantu batwiregesha hariho abarimu hariho babashemasi twavuze hariho abadiyakoni cyangwa kwa pasiteri uwo ari we wese arakurikirana uwo ari we wese wamwiregagaho akagusengera akanakubabarira naho ubu ngubu nta masengesho akiyaba ntakwirega kukiyaba ntiwasanga wenda ari intege nke z'abapasiteri cyangwa se zabo biregeshaga abantu wenda bashizemo ubu ngubu kugira ngo abantu ntibirege kuko nimba kera barirega habaga abapasiteri babiregesha ubu ngubu oya kwirega no ku muntu cyangwa se wenda kugeza ubu ngubu nje mbona nkabona bimwe ntabwo uwo murongo abantu bawuhawe wo kwirega ntawo bazi iyo unabwiye n'umuntu ngo tuce kundaraza azamuha ngo sindaraza no kuvuga iki ngo se ngo kwirega no kugira gute kumva ntabyaze kumva nta ndonke nwaho gutyo ico kintu ukabona ikanisa ryose ritagira indaraza ritiregesha abantu ngo bihane sinzi uko biba bimeze ni igitaramo kimwe n'ibindi byose nuvuga ngo kera barataramaga Imana ikavuga Imana ikavuga Imana ikabaoriyanta Imana ikababwira ibyo mukora ikababwira n'amasezerano bazabyerekwa nta masengesho ntibakicirega abantu baraho ndibirega ibyaha byarabishe naho ngaho numara uvuga ngo ugiye gusira imbara kuri rutari nk'umunyabyaha none se abantu baragira bate bashiraho indaraza twirege nitumara kwirega dusenge turebe ko Imana itazadukorera none se abo byibuze abo bapasiteri ubu nyine dufite abapasiteri bacu abayobozi bacu abashumba bacu ubona wowe babishiramo izihe mbaraga ubona bayifata mu buhe buryo kugira ngo byibuze babashe kwiregesha abantu kubera ko hari igihe abantu bakura nta muvyeyi wo mu mwuka bafite ugasanga rero bamubona ntibabone ubashishikariza kwirega cyangwa se guca kundaraza niki uvuga ko abapasiteri uzona rebe niyo umupasiteri amaze benshi si bose niyo amaze kubwiriza ntazabwira abantu ngo nibaze bihana abasengera abapasiteri akama yigisha amara akavuga Imana ishimwe kandi Imana igusandira amina akama agenda mutahe turumvishije gusa ariko n'uwacumitswe ku mutima ntahabonye yihanira ibyo nabyo bimwe na bimwe ugasanga biraho nyine nuko bimeze niko bikiranuye tugapfa kubyemera gutyo nicyo niyo diferanse entre imbaraga za kera nuko abantu batakijyana abantu ndi bakija mu mwuka ngo banze biyoza ibyaha babe bazima babone gusenga kandi basenge cyane nukuri Imana yogira ibikomeye ndumva ibya kera bitandukanye n'iby'ubu mu by'ukuri abantu bagerageze babitekerezeho kandi barebe ico dufasha muri kino gihe hari ikindi kintu kimwe jewe n'ubu ngubu nk'umushemasi nzanenga ubundi tukimenya akazi kacu abapasiteri batumariye akazi ntitukigira akazi kuko umukristo aragira ikibazo ngo aje kwa pasiteri abakorari pasiteri abamama pasiteri abandi bose pasiteri abana école de dimanche pasiteri ibintu byose pasiteri ese twebwe tumaze iki nk'abashemasi kandi ntimutwitiranye n'abaporotokole oya turabyanze twebwe turi abashemasi basengeye ntimutwitiranye n'abaporotokole abaporotokole nababwiye uko ari abaporotokole iyi porotokole nizisanzwe no mu kabare zigira porotokole zibamo
bagira abayobozi babo ariko twege turi abantu b'abashemasi ubundi nta kintu cyo kwamye kigurwa ngire kwa musenyeri bayama uti tuhari turi abashemasi kandi turi muri kanisa rimwe uri kubwira abandi abapasiteri cyangwa abapasiteri batumariye akazi nibareke baturekera akazi kacu n'abakristo bacu kandi nonoga kubera kuko twege batumaza agaciro nta n'umukristo dufiteho confiance bazi ngo ubukiriro ikizere cya ubukiriro bwawe gusa ni kwa bishop ni kwa pasiteri urumva ariko twege abashemasi batumaza imbaraga turaho gucyo gusa turaba intebe nyine ariko iyindi mirimo yose ya rusange y'ikanisa tayo tukigira abapasiteri barayitunyaze tukaba dusaba abapasiteri kutugarura akazi kacu niba tugarurira akazi kacu baduha abakristo bacu tuganire nabo tuvugane nimba ikibazo kinaniye ndi umushemasi nzagishira umudiyakoni kimunana kibone kuzamuka kwa pasiteri ariko abana ba Sunday school bazagira akabazo kera ngo bagiye kwa bishop ibyo ndimubona mwego ko bigoye none se bano bantu bo ntindeshero yindi yo munsi yo ibaye yandi bano bantu bose bo munsi yo bazakora iki ibintu byose byararangiye ngo ni ba bishop babikora n'aba pastori babikora twebwe akazi kacu kamakanyika nuko habe n'abashitsi baza uzamubona pastor avuga ngo dufite abashitsi ahangaha ibi nibi nta mudiyakoni n'umwe ubizi wowe uremerera abashitsi nkande kuri iriya hejuru waretse abanani abashemasi tukamenya abashitsi tukamenya ko baza yego barakubwira ariko nawe ukatubwira ati hano bariko baravuga uku nuku mwabashemasi ngo murabizi murabyitegure se mwobakira hari ico mufite se tukamubwira tuti nta kibazo abashitsi nibaza kandi nako tuba tubakunze kuko nitwebwe tuja mu bantu nitwebwe tubabwira tuti dukeneye amafaranga ota kugira ngo tubagaramiye bafungure baryame bagire bati ubuse ni bakubwira uri pasiteri uzoja mu by'imatera kumenye imatera zibazo kubaryamishaho nubundi azagaruka akaja kunsanga akaza kumbwira ngo genda gutya none tukagendera gusa ku itegeko ry'abayobozi tugafuka kugenda nyine kugenda gutya gusa ariko natwe bitatuvuyemo rero twaba dusaba abapastor nabo ni baturekera akazi kacu nyabona baza batubwira gusa ahubwo cyangwa nimba data bavuze ngo dufatikanye tujege inama basi nibareke tuje inama ahubwo ariko boye kutumarira akazi burundu basavye inama byibuze kubera ko bindi bisa nkaho bigoranye data byaragoranye ariko ni batubwisha inama baza batubwira ahubwo namakuru bareka kudutura ibintu hejuru kabari abandi bakristo bama batangariza aho ngaho huyaye era niko byabaga bimeze cyangwa ikanisa ryari ry'abashemasi ninde mu pastor ukwivanze muri ibyo ngibyo kwageza gusenga gusa akayobora ikanisa akabwira umuntu ngo urayobora cyangwa ako niko karakazi naye ibintu by'abashitsi n'abashemasi uvuga ngo umushemasi ntagomba guhagarikira umushemasi ntagomba kubwiriza mu ikanisa ubundi ibyo ni by'abapastori keretse pastor akakubwira ubwo ati wewe nabonye ngo uyu munsi nawe urayobora cyangwa uzotwigisha nta kibazo urumva ibyo wowe bikora pe kandi nako tuba tubyishimira kandi mu nshingano zacu birimo ariko yabigusabye ukabyemera ukabikora ariko naboga tumva kuko abinsabye ariko natwe ntibatworohereza ngo natwe mu kazi kacu ngo bazi babidusaba dusabe ibyo twumva dufite inshingano zacu iyo barabitangaza gusa ngo namwe ni mugende mu bakurikira muje gukora twumva biko biratugwa hejuru ego mu by'ukuri biragoye cyane ikanisa rya kera kuri huza n'iry'ubu ngubu ni ibintu bigoye mu by'ukuri ni ibintu bigoye yaba ari ubudiyakoni bwa kera n'ubwo batandukanye igipastorale ca kera n'ic'ubu ngubu kiratandukanye ariko mu by'ukuri ntawe uzubasha guhuza ibi bintu ngo arebe impamvu nyamukuru ituma nimba ari akazi kabaye kenshi mu bantu nimba ari ni igisagara cyateye ni iterambere ryabaye abantu bose bakumva nyine hari imbere kandi gakuriye hari imbere nturuzi buriya nakuriya muze mukora hariya ubundi kuri rutari iriya rutari bifite ngo ni rutari tegeze fo kuzamuka umugabo ngo sibundi ibi mwikora hariya ngo mwagiye kuri rutari biranditse nje simbyumva ninde ukure kuja kuri rutari hara kwanza
ko ngo amuhe ijambo ngo avuge uko ashaka. Ni abantu babanje barya pastor bagabanza akagucenca natwe abashemazi. Uyu muntu muhaye gatuti nkande. Nuvuga ngo umuntu nuko mazaka. Abantu bene barya bari ka restaurant bari aho ngaho, bibereye aho ngaho, bigize ukuntu nyine kandi bakakuba akamasaba gatuti. Kandi mwe mwamwicaye haramwa mureba ikanisa. Turareba ikanisa kandi twe tuba tunabazi. Hari amamuza abantu bari mwuka batari mwuka. None se akandi kazi dushinzwe niki? Twebwe nk'umushemasi tuba tuja mu mwuka. Iyo tugaze mu materaniro nta mwuka tujamo n'ukuri. Twebwe akazi kacu tugeze hara ndetse ubona dufite ama confidence ateye ubwoba. Uzonderewe n'abari abandi dukora n'abari abana ba protocole nico tunabigisha. Nta mwuka hangaha. Z'umwuka. Nta bintu by'umwuka. Uje kuyobora abantu ugire confidence umere neza. Wambare neza. Ushire mu karovanti ni costume kugira ngo abantu batakuvogera. Wabura umukobwa wambare neza. Ntabyo kwiyambika ubusa hariye. Tibibaho. Uri protocole. Ikigira kabiri ubaseriye mu kazi kawe ukora. Niko nkubwira ndi tuja mu mwuka. Ugiye kuja mu mwuka ubuvyisha. Akazi kawe ubukishe pe kubera kuko desordre ribaye naho ukabyina igisirimba abantu baza bakabura ubakira ukagira gutekera wagiye muri mpweme iyo ngiyo. Ariko twebwe no gukurikirana amateraniro kureba ibintu ko ndemeze abari abana bamwe babaderanje ubana batoya babaje kwirwanka mu ikanisa akana gashobora kwambwira karengira kuri rutari abatuma amazi ibiki twe dukurikirana security yose kuva amateraniro atangiye kugeza arangiye. Urana kugeza ubu ngubu uracatumwa amazi cyangwa se kugira gute? Hari gihe tugera nko mu ikanisa umuntu akarwara kandi akamashushirwa bene ya malaria imwe imugeza mu 40 kaja kugura imiti kaza nkamuhereza aho kwa bandi bari mu materaniro izo nzambikora nkayimuhereza kamuvura yamara nkamushakira imodoka cyangwa mushakira bajaje kamwuriza agataha cyangwa muheza mugenzi wanje ndi umuntu ufatira imodoka umujane cyazaba ngombwa twabona ameze nabi tukanamuherekeza. Niko kazi kacu ivyo turabikora hamwe gani sengesho ridasigaye. Ibyo bintu sinzi kunduza kubihuza kuko uratubwiye ngo abadiakoni ni kizira sinzi niba nuva ni kizira ariko nitege kutaja mu mwuka kuko nuja mu mwuka akazi karagira gute karapfa. Rero nuvuga ngo ni Imana se yavuze ngo abadiakoni twaje mu mwuka. Umwuka kurya kubera kubimenyera nk'abantu batwumva tunezerewe natwe mu mutima utaja mu mwuka. Urabona cyane iyo batangiye kubwiriza turicara tugategera ijambo ubwo ikanisa rero bamaze gufata nk'umurongo abantu bose bamaze kwicara bamara kwicara nako dufata intebe tukicara tugakurikira ijambo ryarangira tugasura tugahaguruka. Ubwo niko twaduturisha niko twadukora n'indi mirimo. Urabona tuba dufite activity nyinshi muri ya mu ikanisa ituma tutagira umwanya na muto nyine kugira ngo tube twakagira kandi kugira ngo amateraniro agende neza nuko tuba turi harya harimo ibintu by'imbogamizi byinshi biya bihari nuko niko biba bimeze. Murakoze cyane. Reka tugaruke cyane ku Kiyumbe kuko hariya iyo mwicaye hariya iyo mwicaye hariya muamureba ikanisa ryose kuntu rimeze kandi abantu ba mbere bakora ku gatuti n'abayumbe. Rero abayumbe iyo buriya bari hari ku gatuti bari kubyina bakomeza bakongorerana biriya bintu nk'abadiakoni kandi bamaze igihe mwifata biriya ntibibaho nigeze kubaza umuyumbe umwe ndamubaza ndetse ni impamvu ki muza mugera hariya mugatangira kuri kubyina mugana mugakururana mukongorerana ese birya biva kuki ni ibiki birya ngo batanga amaherekezo ngo yigikorane nguko kimeze. Urumva nk'icyo gisobanuro we wogihiye nshushu noneho watanga amaherekezo yiki yo gukora noneho bikaducanga kandi kuri tuba tureba kujya tuba turi harya tuba dukurikirana akantu ku kandi tuba dukurikira abantu bose ariko ndakubwiye ngo ibintu biba hariya nibyo nakubwiye ngo 60% baba ari ukuri umwuka 40% bari fake.
muzamumenya mwebwe uri fake nuri to twita tumumenya uriya muntu ukarigirisha biriya bintu sibyo kubera kuko tubimazemo igihe tunabona n'abantu kuntu bagira tubabona haba hari umuntu mwine ubona ari mu mwuka muri mpwemu kabisa ukabona yazamutse ari mu mwuka hakaba n'abandi ubona gusa yikora utuntu gutya gusa tangaza haleluya zimwe zidafatika zo kuduhata gutya gusa akazi dutsindagira ariko nta kintu rien muri we pi nta kintu ibyo ni ibintu tuza tubona hari ariko ntako twobigira tunafite no kubigarura kuko biraturenze abantu bobigira icyo babikoraho n'abapastori naho twebwe se abashemasi nta kintu nukurebesha amaso gusa twebwe gusanga amateraniro agende neza ikindi kiza gishaka ko kuja kutumerera nabi niyo tubona nyine bene abantu babigira gucyarya kuri podium kandi ariko kazi dushinzwe tukumva ntitugenda ngo tumubwire ngo manuka nk'umuntu wagenda hota abandi bakandagira abasimbuka agira guti kandi wose uwo mune si umunezero jewe nshobora kwifata ko ari nta munezero birimo ntaworirimba ngo aririmba ahagaze ahure n'Imana yakire mpemu yera atigize kujya azabigira uvuga ngo wowe kurya gusimba basimbukanaho simbyemera na gato ntabwo byigeze bibaho oya birandi byabaye ngeze numva bavuga ko abantu bacaga mu madirisha bakagira gute wagenda guri wenyine wagenda gushanye n'abandi sinakubwiye kuko umuntu yagazaguruka akagwiriya hejuru yagazaguruka wenyine agasura akagaruka wenyine kandi akama yijomba hajyarari akama yicara umutekano mwinshi nta bintu by'iki kandi akabikorana isuku ubu nyine nk'amateraniro amwe azaririmba kubona umuntu ari rukwanse arasohotse hanze mu biraro akariruka ugiye gukora iki ugiye kubwira abantu ko banezerewe cyane none se buriya mu ibarabara iyo unezerewe aho ariko hari igihe ubona ababimbe birukanka bagashaka gufata ibiheko niko tubibona bakajya gufata ibiheko hanze iyo bihamagaye bikabasanga aho bari afite impano aho kuvuga ngo abyirukana navuga ati wabiheko ngwino hano kandi ibyo birahari izo mpano zirahari n'ubu hano hari abana bazifite ahamagara ibiheko biri mu minembwe bikagwa agahamagara ibihehe bikaza ariko muze impano ziratandukanye hari uwenda ushobora kubihamagara bikaza cyangwa ushobora kubikura biratandukanye hari ubikura hari n'ubihamagara ibyo biratandukanye sinzi wenda ibirya nta suku birimo ubundi gukora bene biriya bintu byo gushamburira n'ibintu bigira isuku n'ubwitonzi bwinshi n'ubunyabupfura bwinshi n'ubukristo bwinshi ariko ino ahangaha baza basa n'abantu babyerekana kugira ngo abantu bamenye ko habaye ibintu birenze urugero Imana yakoze ibitangaza biriya ni ibintu simple jewe nzamuzita ngo ni umwanda n'ubucafu biriye impano yo gushambura ni nto cyane mu mpano zose ziba simvuze ngo nibiyeko birahaba n'abarozi barahari ariko niba bikore mu ibanga bikore mu isuku bacange babihamagare cyangwa abayumbe bagende babigire bonyine usange nyine ibintu barakora uko bimeze murakoze cyane reka tuze gusoza kubera ko amakuru ni menshi mu by'ukuri umusaza yatugezaho ibintu byinshi bagiye bacamo ndetse n'inama nyinshi ariko turacamufite tuzongera tumukenere kandi n'ikindi gihe wenda no ku zindi mpamvu nyinshi abamuzi bazi ko ari n'umuyobozi wa Adonai Ministries tuzongera tumukenere kandi tumuhamagare uzatwemerere yego nta kibazo kabisa no kubashimira ni umwe mu bayobozi umwe mu bayobozi ba Adonai Ministries dukora umurimo w'Imana hano kandi mu by'ukuri Imana itugirira neza kubuke no ko bwije jewe nkaba nshinzwe ishami rya social dufite abana benshi dufasha abatishoboye abarwaye kubarihira ibitaro gusura abantu bahunze impunzi kuzambika kuzigaburira rimwe na rimwe bibaye ngombwa no gutanga amaburse y'abantu icyo nicyo nshinzwe muri iyo minisiteri kandi Imana zibidufashamo ni mwankenera uzombwira nabyo tubiganireho gutanga kugira ngo dusoze kino kiganiro kijanye n'imyitwarire mu ikanisa ndagira ngo byibuze utanga inama ku badiyakoni niho twahereye ndetse no mu yandi madepartement kiyumbe kugira ngo tuze gusoza ndashaka kubwira abantu bose cyane abatangire kuri protocole ubundi iyo wicaza abantu
tureba kuri rutari, iyo uhagarara ureba hanze iyo abakristo bava, kugira ngo nibaza umenye uko bicaza sero n'amakategori baba barimo. Ibyo nayo igumye kureba imbere ubona abantu bakwituyeho ugasa n'ujuragurika mu buryo bwo kubicaza. Baza bagira umutima wo kureba hanze, batere rutaro umugongo barebe iyo abakristo bava. Ku bagenzi banje b'abadiyakoni nabasabaga gukunda umurimo cyane, waba uri mutoya waba uri mukara. Abantu bamwe babivuyemo ngo barashaje baragenda baricara gusa, kandi bicara gutyo gusa. Ariko mu by'ukuri nabasabaga umuntu wese ufite imyaka hafi 65 ukamanura uwari amezire yo kumagukurikira no kumenya uburyo bw'ikanisa. 62 irarangiye ndayimara ejo. Urumva kuko ari uko ariko bimeze. Rero tusaba abantu bose, abashemasi ukunda umurimo cyane, abadiyakoni nibakunda umurimo wabo kandi bawukore, abapasitori nibakunda umurimo wabo bawukore. Twebwe abashemasi nibaturekere inshingano zacu, batugarurira agaciro kacu, batugarurire cyizere mu bantu, abantu bangere batuyoboke, bareke ibintu byo kwama bipasiriza muremure ngo umukristo azamava hasi ngo yamagurukira kwa bishopi. Ibyo bintu kabisa sibyo. Niyo tubibona wenda biratubabaza, tukabona ni nko no kumara bishop wacu agaciro, nawe no kumara agaciro. Rero akwiriye kubanza hasi, nimba kinaniye kikaja kuyindeshero kikazomugeraho caratunaniye, ariko umwanya tugifitiye ubushobozi nibareke tugikora. Yego. Ku bayumbe nabo, abayumbe nibagende bakore kariyere yabo, ariko bayikorana isuku n'ubwenge, kuko nimba bafite ziriya mpano Imana yabahaye nukuzikora n'ubwenge. Mu gihe batazikoranye ubwenge nakavuyo kabisa. Warugiye gushimira rero, reka tuhemuze ijambo kugira ngo abashe gushima niturangiza turivugana mu by'ukuri. Ntandi magambo menshi no gushimira mwebwe abanyamakuru na Imuhira Studio, kubera kuko muri abantu beza. Mu gihe mwumva ko dukwiriye kuganira bene ibiganiro wenda bizagira uwo bifasha, ni byiza cyane. Turabashimiye, kandi ni mu dukenera ikindi gihe turahari tuzobitaba. Hasigaye Imana ibagirire neza, murakoze. Arakoze cyane muzehe. Reka dushimira abadukurikiranye ndetse tunabashishikariza kugira ngo nimba bakunze ikiganiro ugarageze kukisharinga n'abandi bakibone kugira ngo kibaze kubafasha. Ikindi kandi kora subscribe, comment mu gihe ugishaka kutwungura zimwe mu nama. Murakoze cyane. Ciao ciao.